Wakwibaza impamvu Allah subhanahu wa ta'ala yatubwiye kwitegereza imiremekere y'ingamiya. Ese haba hari ibidasanzwe ku miremekere yayo? Muhawe ikaze nshuti mukurikiye iki kiganiro kuri iyi channel Khalifa 250. Ku batazi, ingamiya ni itungo ribarizwa mu muryango w'ibinyamabere cyangwa se ibyonsa bakunze kwita mu ndimi z'amahanga mammals cyangwa se mammifers. Iryo tungo rikaba ryarifashishwaga mu ngendo mu myaka ibihumbi ishize. Iri tungo rikaba ribasha kwihanganira no kuba ahantu rigeze bitewe n'ubushobozi Allah yarihaye. Muri iyi video twaba turi busobanukirwe impamvu nyamukuru iyi nyamaswa Allah atubwira kwitegereza imiremekere yayo. Mbere yo gutangira, ndabibutsa kudushyigikira mukanda subscribe, like na share, mukanda n'akazogera kugira ngo mujye mwirebera muniyumvira ibitangaza by'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Iyi nyamaswa yakomeje kwesa agahigo mu gufasha abantu mu ngendo z'ubutayu kugeza ubwo yiswe Safinatus Sahara, bisobanuye ubwato bw'ubutayu. Ikaba ari nayo nyamaswa yihanganira ubushyuhe kurusha izindi. Iyo witegereje iyi nyamaswa mu by'ukuri usanga ifite ibitangaza inatangaje cyane. Hanyuma Allah nawe akatubwira muri Quran agira ati: afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir. Muri Qur'ani muri suratul Ghashiya Allah aratubwira ati: ese ntibitegereza uko ingamiya zaremwe, n'uburyo ikirere cyahanitswe, n'uburyo imisozi yashimangiwe mu butaka, n'uburyo isi yarambuwe. Bityo yewe Muhammad, bibutse ko mu by'ukuri wowe uri uwibutsa, ntukabashyireho igitugu. Muri iyi sura Allah aratwereka ko ingamiya iri mu biremwa bye bidasanzwe cyangwa se bihambaye, ari nacyo yabanje kutubwira kwitegereza mbere y'uko tureba isi uburyo isakaye, na mbere y'uko tureba imisozi uburyo ishinze mu butaka, na mbere y'uko tureba uburyo isi irambuye. Hanyuma iyo witegereje ingamiya uhereye ku matwi yayo mato akikijwe n'ubwoya hose buyifasha kurinda umukungugu kuba wakwinjira mu matwi, ndetse igashobora no kuyahisha mu gihe hari umuyaga mwinshi. Iyo urebye amazuru yayo akozwe mu buryo butangaje, akikijwe n'ubwoya bwinshi buyifasha gukurura umwuka no kuwinjiza no kuwusohora hativanze umucanga cyangwa se umukungugu. Hanyuma iyo witegereje amaso yayo usanga akozwe mu buryo butangaje. Afite ibihu bibiri, igihu cy'inyuma rero gikozwe mu buryo bw'ikirahure kirinda ijisho kuba ryakwinjiramo umukungugu cyangwa se umucanga, ndetse no kuba yabasha kureba mu gihe cy'urumuri rwinshi cyane. Hanyuma kandi amaso yayo afite ubushobozi bwo kureba imbere n'inyuma itanahindukiye. Ubwo bushobozi bwo kureba imbere n'inyuma nta muntu wigeze abugira usibye intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Icyo gihu cya kabiri wakigereranya nka fime. Umurizo w'ingamiya nawo ukozwe mu buryo iwifashisha mu kwikiza udusimba ndetse no mu kuringaniza ubushyuhe mu mubiri wayo. Amaguru y'ingamiya ayifasha koroherwa n'urugendo, ikagira amavi ane akozwe mu buryo idapfa gufata ubushyuhe kabone niyo yatsikamiraho mu gihe cy'ubushyuhe cyangwa se ahantu hashyushye. Akanayifasha kwikorera imizigo iremereye. Ingamiya itarwaye ishobora kwikorera hagati y'imizigo 170 ndetse na 270. Ingamiya ishobora kugenda hagati y'urugendo rwa kilometero 50 na 60 ku munsi, mu gihe hari n'imodoka zitabibasha. Akaba ari nayo mpamvu iyi ngamiya yitwa Safinatus Sahara.
Ijosi ry'ingamiya. Ingamiya igira ijosi rirerire riyifasha kurisha ihagaze, iri kugenda ndetse n'ibyaba biri mu giti. Iryo josi naryo rikayifasha kuba yanywa amazi ndetse no kuba yayabika cyangwa se yayohereza mu gice kibika amazi ndetse n'ibiryo, aricyo ipfufu. Mu mugongo wayo igira ipfufu rimwe cyangwa se amapfufu abiri bitewe n'ubwoko bwayo, yifashisha mu kubika ibiryo ndetse n'amazi, bikayifasha gukora urugendo rurerure itarongera gukenera amazi cyangwa se ibyo kurya. Ishobora gukora urugendo rugeze mu cyumweru itarongera gukenera ibiryo cyangwa se itarongera kunyoterwa ngo ishoke. Uruhu rwayo rero rukikijwe n'ubwoya bwinshi ku buryo ruyirinda ubushyuhe kuba bwakwangiza uruhu. Yigiramo ubushyuhe bushobora kugera kuri degere 37 ndetse na 41. Iyo birenze degere 41 ikoresha uburyo ishoboye, isohora icyuya ikagabanya ubushyuhe mu mubiri wayo ndetse ikanakoresha umurizo wayo mu kugabanya ubushyuhe mu mubiri wayo. Nanone ingamiya ishobora kwihanganira ubushyuhe bwa 37 ndetse na 45, mu gihe umuntu iyo ageze ku bushyuhe bwa degere Celsius 40 aba arwaye cyane, byanatinda akaba ashobora gutakaza ubwenge cyangwa se agatakaza ubuzima. Amata y'ingamiya. Amata yayo akozwe ku buryo ashobora kubikwa igihe kirekire atarapfa, akaba ashobora kurinda umuntu wayanyweye kuba yamurinda isukari nyinshi mu maraso, akagabanya n'umuvuduko mwinshi w'amaraso, afasha n'igipimo kigabanya ndetse kinazamura isukari mu mubiri, agabanya mu mubiri ibyo dukunze kwita cholesterol cyangwa se ibinure. Aya mata y'ingamiya akungahaye kuri vitamine A na B ndetse na C, akaba ari na meza cyane kuba yanyobwa n'umuntu wahuye n'impanuka yo kuvunika amagufa akaba yacika, dore ko afasha amagufwa guterana vuba. Inkari z'ingamiya. Inkari z'ingamiya ni umuti nk'uko tubisanga mu mvugo y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nanone abashakashatsi bakagaragaza ko inkari z'ingamiya mu by'ukuri zirinda indwara zigiye zitandukanye nka kanseri na diyabete ndetse n'izindi zitandukanye. Nshuti warukurikiye iyi nsanganyamatsiko, nyuma yo kumva iki cyegeranyo niwongera kumva iyi aya ubugira kabiri, afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat, ushobora gutekereza byimbitse cyangwa se bihambaye ukabona n'ubuhambare bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, we wakubwiye uti ese ntureba uburyo ingamiya iremetse? Naho ubutaha, mugira umunsi mwiza.